Krisztot kuvake itarerod gimana. Ba Krisztot kuvake itarerod gimana. Tureke gushukwa nibishuko byumwanzi. Tureke gushukwa nibishuko byumwanzi. Ba Kristo twubake itorero ry'Imana. Ba Kristo twubake itorero ry'Imana. Tureke gushukwa nibishuko byumwanzi. Tureke gushukwa nibishuko byumwanzi. Yewe Mana, itorero ryawe rifite imbeho. Isi n'ibishuko byayo byose bizarimbuka. Ariko ijambo ry'Imana rizahoraho iteka. Ariko ijambo ry'Imana rizahoraho iteka. Byayo byose bizarimbuka. Isi n'ibishuko byayo byose bizarimbuka. Ariko ijambo ry'Imana rizahoraho iteka. Ariko ijambo ry'Imana rizahoraho iteka. Yewe Mana, itorero ryawe rifite imbeho. Kandi abakristo bawe bakeneye agakiza. Yewe Mana, itorero ryawe rifite imbeho. Kandi abakristo bawe bakeneye agakiza. Genzi namwe nshuti nimuze twihane. Bagenzi namwe nshuti nimuze twihane. Tutazasubizwa inyuma nibishuko byumwanzi. Tutazasubizwa inyuma nibishuko byumwanzi. Bagenzi namwe nshuti nimuze twihane. Bagenzi namwe nshuti nimuze twihane. Tutazasubizwa inyuma nibishuko byumwanzi. Tutazasubizwa inyuma nibishuko byumwanzi. Yewe Mana, itorero ryawe rifite imbeho. Kandi abakristo bawe bakeneye agakiza. Yewe Mana, itorero ryawe rifite imbeho. Kandi abakristo bawe
kiza.